Urunana TV turabashimiye. Imbere yo kubashimira tubafitiye umutumirwa yamusanzwe mumenyereye kenshi nyina nitwa Rudomoro Urunana TV, ariko aka kanya tubafitiye umutumirwa. Umutumirwa twamuhereza umwanya wo kumbibwira tugatangira tuganira. Okay, abakunzi b'Urunana TV, my name is Gasore Pacifique Yakamwana, musanzwe munzi umustar ukomeye mu Rwanda. Wabonye uburyo nsomagura nabashabye ndi kubakwita amabizu. So dukeneye n'abandi bakobwa beza nabo tubabizuri abantu isi n'abakobwa b'abahanzi nabo ngomba kubakubita ka bizu like superstar, ngomba kubahereza bizu. So we have to the kiss urabona ba Miss Rwanda. Ikibazo abakobwa mu Rwanda bataye umuco ashaka kuba ba Miss, ariko yaka gataho ngaho ari ikiganiro merutse gukora na minisitari bita profesa sanzwe udace kumuzi cyane uburyo kiri umuco wacitse. Urabona abana b'u Rwanda bari kwangirika cyane. Oya, icyo kibazo kirahari, nta n'utakibazaho nk'abanyarwanda. Abakobwa beza barahari mu Rwanda, bafite amataye, bafite amabuno meza, bateye neza, ariko abakobwa nta muco bafite. Mbese ikibazo nk'abasitari muri kubyitwaramo gute? Urabona mu gihe gishize duherutse kubona inkuru zicicikana ku mbuga nkoranyambaga WhatsApp, Twitter, Facebook, hose byacicikanye cyane ngo gisupusupora akunzwe azira kuba yafata umwana w'imyaka 13 ngira ngo. Ese wowe nk'aho umusitari biriya byaguhaye nyine shusho cyangwa se nyirihe somo ryagusigiye? Isomo nge byansigiye urabona gisupusupu yari umusitari ukomeye mu Rwanda, yabaye n'umuhanzi wa mbere mu Rwanda cyane rwose. Ariko kuba umusitari ntabwo bivuze kwisanzura ku bantu, kuko hari n'ababa bagufitiye umujinya. Ikigaragara cyo gisupusupu nubwo afunze, uriya mukobwa ntabwo amwanga, ahubwo yagambaniwe n'abaturanyi. Abaturanyi be nibo bamugenzi, ariko abaturanyi be nge nabifata nk'uko baba baratanze amakuru, ntabwo ari ubugambanyi. Kuko byumvikana niba bashobora kuba kuva wowe ngo baramugambaniye, ariko bo baratanze amakuru babona ko afata umwana ku ngufu cyangwa se amuhohotera. Ntabwo amuhohotera, wenda yaramushutse amushukisha amafaranga no kuba afite izina superstar gisupusupu umusitari. Urumva nta mukobwa yasaba igitsina ngo kimwe mu musitari. Umwana niba yaramuhaye amukunda, ahubwo abantu bo ku ruhande kuki bagiye kubwira bibu uriya mukozi gisupusupu ngo aramurongora ngo aramurongora? Nonese niba umwana mwumvikanye ibyo gisupusupu hari yashyizemo uburangare bye, uko umwana kwemera ati nta kibazo, bimwe abantu bari ku ruhande ko baba bagufitiye ishyari, umwana ashobora kukwemerera ati nta kibazo, ariko baba bagwahuguye umwana agahita cyamfashe ku ngufu kandi ariwe wabikwemera. Ariko nyine mbere y'uko bavuga ngo nibura ngo umwana yaba yaramushutse, banzure umuntu ugiye gushuka umwana w'imyaka 13, wewe urumva wamushuka gute? Nyine ni gute wavuga ko wagambanye? Oya, ntabwo icyo nashatse kuvuga igisupusupu hariya niba baramuguyeho nyine agomba gufungwa, nyine niba yarabikoze ariko nta gihamya mfite ko yabikoze kuko sinarima, ariko niba uwo mwana yaramurunguye bakabafata nubwo baba babyumvikanye igisupusupu agomba gufungwa, kuko hariya baravuga ati umurusha imyaka ari under 18 wamushutse, ntabwo yamufashe ku ngufu, barabyemeranye barumvikanywe n'uwo mwana. Umwana w'imyaka 13 bavuga ko mwumvikanye gute? Bishoboka gute ko waba umwana mutoya? Niyo viole rero, umwana mutoya niba akwemereye wowe ugomba gutekereza nk'umuntu mukuru kuvuga ati umwana nubwo anyemereye ba kamurya agatura ariko ukabanza ugacunga agosha droite uburyo ni umuntu. Mbese gisupusu turabona akiri hasi ataratangira gufata ku mafaranga yabanaga n'umugore we mu mahoro, ni ibintu byumvikana cyane. Yabona n'agacupa gasa n'agashize oya, nta probleme ngewe, icyo nzi cyo gusa ni uko uriya mwana yari yamwemereye ko bari bamaranye iminsi ariko viole ni viole, umwana uri under 18 nubwo yaguha yabikwemereye uri munsi y'imyaka 18 akabikwemereye leta ikabagaho ribyo ikabagaho baragufunga. Ntabwo twabifata nk'ubusazi se bwo kuba yarafashe amafaranga akamusaza ngewe mubona ari nk'ubusazi bwateye igisupusupu? Oya, biriya bibaho, hari ukuntu uri umusitari ukagira ngo abantu baragukunda ukisanzura ku bantu kandi bamwe bagufitiye n'imijima bagufitiye umutima mubi, ariko abantu bose ntabwo badukunda. Ese nk'aho nk'umusitari ni irihe somo kiriya kibazo cyabayeho
Cyangwa muri sani cyagusigiye wakigisha n'abandi basitari muri rusange. Yewe nabyo kugira ngo abasitari ngo iki? Aho kugira ngo njye gufata umwana ku ngufu. Nafatanye. Ko nyina aba ari mukuru. Twanakumvikana kama ku bushake banadufata. Kuvuga ati bano bantu ni bakuru. Babikuza ari bakuru. Ngira ngo najya gufata umwana ku ngufu ahubwo nafatanye. Ufatanye. Ntabwo namufata ku ngufu. Bakumvikana niba niba wenda ari bunca amafaranga agura kuki. Nase yaka. Nase si ari umunsi narongora njye. Urarongora. Ariko ndishyu. Urishyu. Niba gatura ari bitatu saba. Niba ari bibiri zimwe ngabura. Nase inyitanga. Itangazamakuru nawe bigiye bigaragara cyane. Nase wambwira gute ngo wabuze igitsina hano mu Rwanda ngo abakobwa bari. Kiraboneka nyine duhe nk'uru. Urinda ujya gufata umwana ku ngufu gisupisupi nashaka bazamufunga. Urinda ujya gufata umwana ku ngufu indani zihari. Ngo njye nishyura. Wo ku myaka yawe y'ubusitari. Nabahe bana barongoye baba. Wabararongoye ku mwana uri mu myaka munsi ya 13. 13 kuzamara kugera kuri 15. Haba ari byo yigeze gukora nk'umusitari. Narabikoze nanjye byambaye barije nyeze gufata kano ku ngufu. Ariko njyewe narangirije hano ku bana. Hano ku kurango. Umwana muto ntabwo wayishyiramo ngo yinjire. Aho kugerageza ufite kimwe kibakuza hano ku bana ukarangiza. Rero ushatse kuyinjiza yose rero. Ushatse kuyinjizamo yose. Ubu usanga umwana umukomerekeje kubera bafite agatsina gatoya. Usanga uramukomerekeje avuye amaraso ibintu. So njyewe nabuzuye gufata ku ngufu abagore barahari mwa bantu abagore barahari gira ubutumwa uhereza abasitari bari hanze aha bavuga ati basitari bagenzi banjye gira ikintu mbese njyewe icyo nabwira abasitari uretse n'abasitari umusore uwo ari we wese mwirinde utwana dutoya hari ukuntu buri muri karitiye hari ukuntu buri muri karitiye kwa kundi wimenyereza utwana turi muri karitiye ukamugurira ibibombo kamugura agashikarete nyina kugendaho ariko nyina ashobora kumukozamo n'urutoki akakubeshyira ngo ni wowe wamurongoye kandi utamurongoye kubera ko kwanga muri karite ari fitina se bimwe tuba bavuga ngo fitina nyina ishyari nyine jaruzi akagenda kamukubitamo urutoki agahita ahamagara abantu ngo do ndamumusange kandi we numuguriye indazi kandi icyo nzi ngo abantu bose bafunzwe uzi ngo niko bakoze viyore hari n'ababeshyewe bazizuza ariko ubushinjacyaha dufite bwo mu Rwanda ni ukuvuga ngo niba icyaha cyakozwe akaba ari ibimenyetso bigufata urabona ikindi gikorwa ubucamanza bwo bugirute uremeza ni ukuvuga ngo iyo wafashwe uba wafashwe ariko icyo nzi cyo gusa hari abantu bazira ubusa icyo cyo ndakize kati ntabwo byemewe wowe ugiye gucamo indazi kubira isupusupu niba yararunguye uriya mwana bazamufungira rwose njye ntabwo nashyigikira umuntu ufata umwana ku ngufu kandi nyina mwafashe ba nyina ko ese yaka tugana ku musozo twaganiriye byinshi abasitari badukurikiranye benshi bumvise inama wabagiriye mbese gira nawe icyo ubwira abafana bawe bakurikira Urunana TV banagukurikirana kenshi njyewe icyo nabwira abafana bawe mwirinde byose ushobora kubona umwana kwa kundi yakuriye mu biryo arya amavuta arya za mayoneze ukabona afite ikibuno kinini kandi ari under 18 so utwana tw'iki gihe turanibunze niba ari ugukunda congo niba bakunda igitsina gabo simbiza ugasanga kandi kari kukubaho kubera uri umusitari nka kuriya gisupusupu bamunyase bamukamase baramukamase ariko njyewe icyo nababwira abasore inshuti zanjye mwirinde utwana dutoya mwafashe ba nyina kuko abagore bahari hari abapfakazi babuze abagabo hari ibigore byuzuye iyi si byabuze abagabo hari abakobwa babyarira iwabo ujya gufata umwana ku ngufu mwabuze ikimara amafaranga kuko ku byo ujya gufata umwana uri anda eyiti so gisupusupu niba yarabikoze bamukamate rero se akabitega iki nk'abantu bagukurikirana twiza tuhawe dushyashya uri kubategurira iki so ndashimira by'umwihariko ndashimira abanyarwanda muri rusange bihanganiye lockdown biguma mu rugo twayitwayemo neza twakurikije amabwiriza twambara agapfukamunwa dukaraba mu ntoki buri kanya nk'abagiye kurya ubugari ariko nta bugari twabonye so abafashe ibishyimbo n'umuceri urabona leta yari yiteguye muri iguma mu rugo itanze ibishyimbo umuceri ni uko bataduhaye amakaroni ariko batanze n'amata y'abana urabona niba leta ivuze ati ni lockdown tugomba kubahiriza amabwiriza nshimira by'umwihariko polisi y'u rwanda by'umwihariko afande kabera kude shapo ndagukunda sana thank you bye bye sawa murakoze.